Nyine mbikoze kugira ngo mbare nkuru biriya bintu batongeraho uriya mwana. Nimara kubaca intege, umurozi maze kumuca intege, tugomba no kuvura umwana. Naho ubundi ndamutse muvuye ntarabikora ngo mbimwambure, abandi nameze nk'uri kumena amazi ku rutare. Urabona ko hano nta kintu kirimo. Ko harimo udupapuro. Turiya dupapuro twonyine ntacyo twari irava ni ukwiva. Yari ufite amata mu itegeko. Yagire mu karere muri aya mazi. Ubundi ibikorwa ku mwana wanjye byose ndashaka kubizangara. Ibyo mukoresha bari kumurogera byose ndashaka. Ibyo akaba n'amaboko abiri. Yes, wabibonye? Ah. Sinarutse isafuriya nta kintu cyari kirimo. Iyi ni inkono y'itabi. Dore niyo ni imisatsi, dore ngiyi. Mwayitwaye. Dore ngiyi. Iyi ni iy'umwana. None se imisatsi ubwo y'uyu mwana igeze hano ite? Aha turi. None se ko wese nzi ndabisobanura neza. Nkaba mbikwereke. Ko nta gake kameze neza. Iri ni igufa ryo ku mutwe w'umupfu. Ubu rero ngiye kubereka umuntu aho umwana wanjye bamufungiye, neza mbereka n'uwabikoze uwo ari we. Icumu mwaribonye? Ntabibonye. Murabona nta kintu kirimo? Ntabyo. Umwana wanjye mwamubonye aho aherereye? Namubonye, namubonye. Dore nguriya buriya nta kindi kintu yahombye, buriya nta nubwo karibuni, karibuni, karibuni. Mwamubonye nawe? Namubonye, Rwabigwi ni mukuru wanjye. Inde? Ni Manuel. Manuel Manuel Rwabigwi. ni mukuru we, niwe usabura. Mupfana iki? Ni mukuru wanjye. Uyu ni mukuru wanjye. Icyo dupfa ni ikibanza. Umva, tugatanga imiti ivura inyatsi, tugatanga imiti ivura uburemba, tukagaruza ibyibwe. Abagabo n'abagore bafite abigirwa sera mu rugo turabunga bagahura. Dukora ibintu byinshi cyane bitandukanye. Kereka turi muri nka mu masaha nk'atatu tubivugana nabisobanura. Nagiye ahubwo. Uragiye rero, nta kibazo. Yego. Hanyuma umuntu wese ashaka kungana, kuko twe niba waba utari hano hafi aha ngaha ngenda kuvura, niba uri muri Amerika n'ahandi hose. Yego. Ndakuvura. Icyo ubanza kunkorera ni uko umpa nimero nani, ifoto yawe n'amazina ya yombi n'amazina y'ababyeyi bawe, papa na mama. Yego. Ibi ngibi iyo mbifite ndagukurura aho waba uri hose ku isi. Yego. Nkabona igicucu cyawe aricyo nkuvuriraho.